aho muri aka kanya ngiye kukwereka ukuntu wafungura YouTube channel mu minota mike cyane ukoresheje telefone yawe. Niba wifuza gufungura YouTube channel nakubwira ngo reba iyi video maze asigaye nawe ubashe kuba wayifungura, ubashe kuba wacreatinga YouTube channel, hanyuma niba hari content ufite cyangwa se wifuza gucreatinga ukaprodinga kuri YouTube ubikore, then ukorere amafaranga nkuko abantu bafite amashano basanzwe babikora. Nibyo koko kuri YouTube haba amafaranga, nawe niba ufite izo nzozi hita uhera kuri iyi video ikufashe kumenya uburyo wa creatinga YouTube channel yawe, hanyuma nurangiza telefone yawe ujye mu ma program hanyuma ufungure YouTube program ifungure. Numara kuyifungura urazano hejuru ngo niburyo usanga harimo email yawe cyangwa se urasanga hari sign in, niba nta email irimo wakirike kuri sign in hanyuma uzuzemo email yawe. Usanga harimo email ariko iyo email utifuza kuba ariyo ufunguraho channel gutya, ari usarimo email ariko atari yo ushaka gufunguraho YouTube channel, urahakirika urayikirikaho, hanyuma numara kwakirika uze ukirike ahangaha nanone kuri email wakirike, hanyuma utegereze baguhe izindi email. Hanyuma noneho barakwereka email zindi ufitemo, uhitemo iyo ushaka nyine gufunguriraho channel. Aha, niba ari nta itarimo rero email ushaka gufunguraho channel itarimo, urakirika hano kuri ki kuri plus, weho ugira ute uyongeremo iyo email. Yes, hanyuma noneho numara gukora sign in cyangwa se niba email irimo urahitamo, birumvikana turi ngiyewe iyo nshaka gufunguraho channel ni iyi. Okay, urahita uyihitamo, hanyuma numara kuyihitamo urahita uza hano hejuru nkukorane nabikweretse mu kanya ushyikirikeho. Numara kwakirika wituza ahangaha handitse your channel hakirike, kimara rero kwakirika barakuzana kuri iyi page uri kureba hano aho bari kukubwira create channel. Aha, uraza rero channel yawe, hano bari kukubaza uko uwifuza ko izagaragara. Hano urashyiraho profile picture, ifoto nyine, hano ushyireho izina rya channel yawe, hanyuma ahangaha kuri handle ushobora kweditinga ukabikora uko ubishaka bitewe nyine na n'izina channel warihaye. Hanyuma reka nze tubikore urebe, birumvikana nawe ugomba kuba mbere gukiritinga channel ugomba kuba waratekereje kuzina uzayiha bitewe n'uko ubishaka. Tujye gushiraho profile picture rero tuyishiraho, hanyuma dukirike ahangaha kuri save profile picture. Urabona neza ko imaze kuhagera, hanyuma tuza hano kuri name twakirike hano hari agakaramu, hanyuma tushiremo izina twifuza, tugiye kuyita wenda channel yanjye ndifuza ko yitwa Umutuzo TV, hanyuma turakirika hano kuri save hano hejuru mu nguni y'iburyo. Aha, hanyuma noneho urabona ko hando ihisigira ute ihinduka bitewe n'izina nyine mpaye nubaya ihando, ariko nawe ushobora kuba wagira ute wayihindura ukiritse hano kuri kano gakaramu ukayigira uko ushaka nyine kubyifuza. Yes, ariko utabishaka nta kindi no kubireka kuriya. Hanyuma noneho rero
ubu tayari channel tugiye guhita tukirika no kuri create channel hakirike hanyuma noneho aha urabona rero tayari ubu channel ya yitwa ridufunguye yarangije kuba created nkuko uri kubibona hano hejuru hano urabona ko channel yanjye profile picture yarangije kugeramo ubu mfite channel tayari nawe niba wabikoze ubu channel warangije kuri creating hanyuma rero nta kindi dusabwa urakirika hari hejuru yikirikeho gutya urabona ngiyi ya channel yawe ngiyi iragaragara hanyuma noneho niba ushaka ku uploadinga ho video video content wo creating ze nta kindi usabwa nuguhita uza ahangaha kuri kano kantu ka plus ko hasi kukamenyesha guteranya ukakirika iyo hakiritse urabona barakwereka niba ari YouTube short ushaka gushiraho aka video kagufi ya nyine nkuko nabikubwiye gafite munsi ya amasegonda 60 okay urakirika hara kuri create short recreating uploading cyangwa suka creating live hanyuma noneho ni video isanzweho no gukirika hano kuri upload a video hakirika hanyuma noneho bagushire hano mu ma video ushireho video wifuza wenda reka tuvuge no rugero iyi ni video nshaka kugira ute ushiramo ushiraho okay ni yingiye hanyuma nurangiza urakirika hano kuri next hanyuma noneho kimara gukirika handi kuri next barakuzana kuri page rero niho uri buze kuza ahangaha nabona ahangaha create title okay urashiraho title ya video yawe aha video uploadinze title mu gushiraho title rero ugomba gushiraho title nyine ijyanye na content hanyuma ushireho wenda ni uko uko wahisha video kuri telefone yawe kuri telefone yawe hanyuma ahangaha hasi show description andikeho reba iyi video maze menye uko wahisha video kuri telefone yawe okay hanyuma ukirike hano kuri kano kantu ko gusubira inyuma ukirikeho hanyuma noneho uze hano kuri visibility uraza ahangaha ukirike video yawe rero kubera kushaka kuyisangiza abandi igomba kuba iri public urabona public iri mu duce tubiri ugomba kuba iri public iri private nta wayibona hanyuma ugomba kuza hano ugakirika hehe niba ushaka ko umuntu ashobora kuba yayibona mu gihe iri kuba uploaded arusa akaba bibona nyine ko urayigira urakirika hano kuri setas instant premium no kuvuga ngo mu gihe iri kwa uploaded umuntu ashobora kuba ayireba arimo arayireba so cyangwa se ushiri public ube wahita uhakirika noneho ako kanya nimara kuba numara kuyishyiraho imaze kujyaho kuba uploaded umuntu ahite ayibona okay go urahitamo public cyangwa se ukampitemo setazi instant premium hanyuma noneho uze uhita ukirika hehe niba uhituza ukirike hano hejuru kuri next
Okay, kiri kuri next. Hanyuma video yawe rero hari amabwiriza YouTube igenderaho yo kurinda abana. Video yawe ushizeho ese igenewe abana? Nibigenewe abana urakirika hano kuri yes aha hambere. Igenewe ntabwo igenewe abana se urahitamo bitewe nuko content yawe. Okay, noneho rero ubwo ushobukirika hano kuri no ntabwo igenewe abana, igenewe abantu bakuru buriya, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni content zazindi z'abantu bakuru nyine oya. Hanyuma noneho uze ahangaha hasi age restriction wakirike hano, hanyuma noneho niba koko harimo content cyangwa siri kuvuga ku bintu nyine bigenewe abana bari hejuru y'imyaka, abantu bari hejuru y'imyaka 18, ubwo nyine ugomba kugira ute kubigo. Niba ari ifite wo irimo ibintu by'ibishe ugomba kubigaragaza kugira ngo bitaza kureba YouTube itajya ibyereka abana. Utabigaragaje ushobora kuzahura n'ibibazo nyine YouTube igupenaliza. So ubwo rero niba video yawe ntakitwaye umwana ashobora kuba yayireba, urabikirika hano ha kabiri hano. No, don't restrict my video to viewers over 18. Video yanjye wawimije yuko n'umwana uri munsi y'imyaka 18 ashobora kuyireba. Hanyuma noneho niba ari igenewe abantu bari hejuru y'imyaka 18 urahitamo aha hambere. Okay, wahitemo. Hanyuma rero urakirika kuri upload video, uhita uhakirika. Now video yawe urabona yuko hano hasi, ahangaha hasi urabona ko iri kuba uploaded. Nimara kuba uploaded rero bitewe na internet yawe uko yihuta, tayari video uri buze kuyisanga hehe kuri YouTube. So rero bavandimwe nshuti zacu, ni gutya wa creating a channel ndetse ukana uploading aho video, murabona ko ari uburyo bworoshye cyane. Kandi ndakeka ko niba wibaza uko wabigenza ukoresheje telefone wasobanukiwe. Niba rero iyi video hari ikintu ikunguye, please reba munsi iyo video maze ukande kuri like. Hanyuma niba utari wakora subscribe kuri channel yacu ugende utayikoze kugira ngo video dushizeho ujye ubasha kuzibonera igihe kimaze. Gukanda subscribe, jya wibuka gukanda ku nzogera. Urakoze cyane.